tugiye kuganira kuri CBDC, tugiye kuganira kuri Ripple ariyo XRP, tugiye no kuganira kuri Pi Network. Ndabaramukije mbahaye ikaze, iyi ni Menya XYZ, naho ngewe ndi mwami. Ubuzima buzira umuze niyo soko y'ibyishimo. Abashaka gukomeza gusigasira ubuzima bwabo mwatugeraho, natwe tukabagezaho ubuki bwiza bw'umwimerere. Abakeneye igishashara mu gutunganya ibikoresho bigikomokaho, namwe ntitwabibagiwe. Mwese abakeneye ubuki bwiza bw'umwimerere n'igishashara, muduhamagare kuri nimero zikurikira: 0788 99 73. Tuvuga kuri CBDC, twabonye ko banki nkuru y'igihugu BNR, ubwo ni mu Rwanda, iri mu mushinga wa CBDC ndetse ugeze ahantu heza cyane kuko ubu ngubu urimo urageragezwa. CBDC rero muri rusange ni urufatiro rw'amategeko n'umutekano mu bukungu, kubera ko iri ni ifaranga rya Dijitali nk'uko ryitwa Central Bank Digital Currency. Ni urwego rwa mbere mu ikoranabuhanga ry'ubukungu bwa Dijitali, akaba ari urwego rutangwa kandi rugashyigikirwa n'amabanki makuru y'ibihugu kugira ngo bagenzure ubukungu cyane cyane mu ifaranga bw'icyo gihugu, banajere amafaranga ayo ariyo yose yaba ari ay'ikoranabuhanga ya Dijitali ndetse n'aya cryptocurrency ashobora kwinjira mu gihugu, ndetse bagashyiraho n'ingamba zo gutuma ubukungu bw'igihugu bugenda neza. CBDC rero ifite inshingano zo kwemeza agaciro k'ifaranga ndetse no kurinda ko ridahungabana, kurwanya izamuka ry'ibiciro no guta agaciro kw'amafaranga aricyo bita inflation, ndetse no kurwanya kuba amafaranga yabura cyane akabura ku isoko, bityo ibintu bigahenda, kubibona bikagorana kubera ko nta mafaranga abantu bafite, aribyo nanone bita deflation, ndetse no gucunga imigendekere y'amafaranga. Ibyo byose bijyanye na affaire cyangwa gahunda z'igihugu, bakamenya buri kimwe cyose kirimo kujya mbere. Burya iyo udafite ubushobozi bwo gukontorora umutungo w'igihugu nk'igihugu, igihugu kidafite ubwo bushobozi, biba bivuze ko ubukungu burimo kangaratete, kuko haba hari abandi babukontorora bashobora no kuba babukoresha icyo bashaka. Ari nayo mpamvu ibihugu nyuma yo kubona ko cryptocurrency ari amafaranga arimo arakoreshwa cyane n'abene gihugu kandi mu buryo batazi, mu buryo batabasha kugenzura, niyo mpamvu hajeho iri faranga rya CBDC rigomba gukoresha blockchain. Ni nka cryptocurrency, ariko aho bitandukaniye nuko ryo rigomba kugenzurwa n'igihugu, mu gihe cryptocurrency muri rusange nta muntu uyigenzura umwe ubu hari, kiretse kugenzurwa n'isoko cyangwa rubanda nyamwinshi bafite iyo crypto muri wallet zabo bitewe n'ibikorwa by'ubucuruzi barimo barakoresha iryo faranga. Ari nayo mpamvu cryptocurrency muri rusange ari monnaie volatile niko bavuga, cyangwa rya faranga rishobora gutakaza agaciro igihe icyo aricyo cyose. Nko kuri waletora wawe ufite crypto ifite agaciro yenda k'ibihumbi 10 by'amadolari, wajya kubona bya bihumbi 10 nko mu mezi angahe ukabona bibaye ibihumbi 3. Birashoboka rwose. Twabonye bitcoin igera ku bihumbi 14, ariko ubu ngubu biri bihumbi 120. CBDC rero ishobora kugira ingaruka kubera ko iyo yakiriwe, ibikorwa byose by'ubucuruzi biba bigaragara kandi bishobora gukurikirwa, bigafasha leta gushyira mu bikorwa politiki y'ubukungu neza. Iki gihe rero ba bantu bari bihishe mu isi ya cryptocurrency bizagorana ko baba bakihishe, kuko leta izabamenya gute? Niba wafataga amafaranga asanzwe y'igihugu cyawe kuri mobile money cyangwa kuri banki yawe, noneho ukayaguramo crypto, babonaga ko ayo mafaranga agiye ku kigo runaka kigurisha crypto cyangwa umuntu runaka, ariko nta mpamvu mu by'ukuri yabaga ihari y'ubukungu ifatika, kuko ibyo aguhaye mu bukungu yabaga aguhaye ibintu by'agaciro, ariko ibyo aguhaye ntabwo leta yabaga izi aho biri, niyo mpamvu itabashaga no kubijera. Ariko ubu igihe CBDC zaba zikoreshwa, n'aya mafaranga asanzwe aya azacika. Buri gihe uzafata ya CBDC y'igihugu cyangwa ukaguramo cryptocurrency,
kubera CBDC uraningerwa kuri blockchain, leta izajya imenya ngo uyu muntu afashe amafaranga yacu ayagurishije hagiye aha, bamuhaye ibi, uko byose ni kuri blockchain. Icyo gihe leta rero bizayifasha gushyira mu bikorwa politiki yayo y'ubukungu, kuko izabigenzura neza buri kimwe cyose kiri kuba ku bukungu bw'igihugu bigendeye ku ifaranga ryayo rya dijitali. CBDC rero nanone ishobora kuba igipimo nyamukuru cyo gupima no kuganiraho mu bindi byiciro. Ibyiciro ubukungu bugira ibyiciro bitandukanye, ibyiciro by'ububanyi n'amahanga, ibyiciro byose by'ubutabera, ibyiciro by'inguzanyo, mvaga ibihugu birimo ibyo byose biba bifite aho bihuriye n'umutungo w'igihugu ndetse n'amafaranga y'igihugu. Rero igihe CBDC izaba ihari, CBDC nk'amafaranga asanzwe, iyo ama central banks ya printingaga nk'inote ni urugero, babaga bazi ngo izi note runaka ziri muri circulation, ariko wagize impanuka agahisha inzu afitemo ibihumbi 20, ibihumbi 10, ibihumbi 100, ayo mafaranga banki z'ibihugu kuyamenya byagoranaga, keretse iyo hashiraga igihe runaka banki nkuru z'igihugu zikabona amafaranga ari muri circulation mu by'ukuri ni make cyane, icyo gihe ba printinga ngandi. Ariko urumva igihugu cyatakaje ya mafaranga, kuko na printing nayo ni ikindi giciro, kuko si ibihugu byose byiprintingira amafaranga. Ibyinshi bitanga ikiguzi cyo guprintinga amafaranga, cyangwa amafaranga yashaje yagiraga mu mabanki zayoherezaga muri BNR, muri banki nkuru z'ibihugu, noneho zikabaha amafaranga mashyashya, nubwo izo banki nkuru noneho zikagenda yayandi asanzwe zikajya yayandi ashaje zigaprintinga andi asimbura ayo ngayo. Icyo giguzi rero cya printing byinshi nk'uko nari mbivuze byatangaga amafaranga amakampani cyangwa mu bihugu mpuzamahanga kugira ngo bibiprintingire ayo mafaranga, kuko si ibihugu byose byikorera amafaranga, cyane cyane ibi bya Afurika byo rwose bitanga ikiguzi cyo kuyaprinting, kabone nuko waba uyiprintingira, ariko icyo ni igiciro nacyo, hari energy kugira ngo ibyo byose biboneke. Rero bakavuga ko CBDC izaza nanone igamije gukemura icyo kibazo. Nanone nari nabwiye ko nanone tuganira kuri XRP mu mushinga wa Ripple. Ni Ripple nka blockchain ariko ifite coin bita XRP. Muri aya macoin yose, aya cryptocurrency, mu by'ukuri nta cryptocurrency ipfa kuvuka. Buri cryptocurrency akenshi uri mushinga blockchain uvuka hari icyo ugamije gukemura. Uyu mushinga blockchain wa Ripple ufite XRP wavutse mu by'ukuri uje gukora nk'urwego rufasha amabanki mu kubikuza no kwishyura ku isi yose mu buryo bwihuse kandi budahenze. Nuvuga ngo XRP yaje ifasha nko kwihutisha ama transactions, ariko ari cross border transactions, yama transaction ariko abereye hagati y'ibihugu ndetse n'amabanki mu buryo mpuzamahanga, ku buryo yohereza amafaranga mu banki yo mu Buyapani, mbese ayo ma transactions ari mpuzamahanga. XRP rero yaje kugabanya igihe cyo kohereza amafaranga mpuzamahanga kikava ku munsi cyangwa ku masaha, noneho bikaba mu masegonda, ndetse no kugabanya cyane amafaranga yishyurwa mu bikorwa byo kohereza ama Western Union, ibikini byose na platform zitandukanye mpuzamahanga boherezagaho amafaranga. Ni ibintu byahendaga pe, ku buryo woherezaga nk'amadolari nka 20, akenshi ukaba wakatwa nk'amadolari 5, wakoreza nk'amadolari 100 ukaba wakatwa nk'amadolari 30. Ibi rero nibyo Ripple uyu mushinga waje ubona ko ari ibintu bidahwitse, iravuga iti reka dushyireho ikoranabuhanga rishingiye kuri blockchain, ariko rishobora no gufasha n'amabanki asanzwe mu buryo bwo kohereza nyamafaranga hagati ya banki cyangwa hagati y'abantu bari kure batari mu bihugu bimwe mu buryo bwihuse kandi mu gihe nk'icyo guhumbya, kandi na transaction fee ikaba
ntoya cyane. Iki rero nicyo XRP yaje mu by'ukuri ije gukemura. XRP rero ituma amafaranga ya CBDC ashobora gutembera ku rwego rw'isi mu buryo bwizewe kandi budakurikiranwa n'urwego rumwe gusa, mbese mu buryo buri decentralized. CBDC rero cyane cyane amatransaction hagati ya CBDC igihugu runaka, nk'uko twabonye ko CBDC y'u Rwanda izaba yitwa Rwandan francs cyangwa electronic Rwandan francs. Niba ari transaction bagiye gukorana n'ikindi gihugu nka feri y'ibihugu, cyangwa se igihugu kigiye kwishyura imyenda, kigiye kugura ibintu hanze mu buryo runaka, ayo matransaction nyine mu mabanki akomeye kandi mu buryo burenze imipaka, wa XRP ni coin ariko mu kigo cyayo cya repo cya blockchain. Iyi blockchain ya XRP niyo mu by'ukuri izajya ifasha mu kwihutisha ayo matransaction ari international kandi mu buryo bwihuse. Ni coin rero nayo bavuga ko abantu bazi bya trading bati uko aya matransaction mpuzamahanga azagenda atera imbere, uko CBDC arimo agenda aronshingwa gahoro gahoro, bakabwira aba traders bati wakwinvestinga neza, yakwinvestinga muri XRP kuko transaction fee y'izo cross border transactions itegetswe kwishyura muri XRP. ariyo mpamvu iyo usability ya XRP bavuga bati XRP ni coin aba investors rwose bashoramo, kuko mu minsi iri imbere agaciro nayo kayo kazagenda kazamuka. Rero XRP ishobora kuba umuyoboro wo gutwara agaciro ka CBDC hagati y'ibihugu muri iyi minsi no ku isi y'iyi faranga ry'ikoranabuhanga irimo kugenda itera imbere. Noneho Pi network nka cryptocurrency ndetse na digital currency ya mbere yamayininzwe kuri smartphone, na n'ubu ngubu ikaba ikimayiningwa, ikaba itaramara no kwiyubaka muri rusange kuko ecosystem yayo igenda yaguko bwije nk'uko bukeye. Pi network rero ni ubukungu bushingiye kuri Dijitali birumvikana, ariko bwa rubanda, bushize imbere rubanda kurenza andi macoin yose n'indi mishinga ya cryptocurrencies usanga n'ubundi kuba igamije gufata babandi nyine bagafasha babakire kugira ngo bayikoreshe. Pi network igamije guteza imbere rero ikoreshwa rya cryptocurrency mu buryo burambye ndetse no ku bantu batagira za konti mu mabanki gusa, upfa kuba ufite smartphone yawe. Pi network igamije gukuza no kwagura ubukungu bwa Dijitali ku rwego rw'isi. Ibi bigatuma buri wese abasha kwinjira mu bukungu budakurikiranwa n'urwego rumwe. Pi network bitandukanye n'andi ma cryptocurrencies, burya Pi network zafite urwego ruyigenzura ari rwo Pi core team. Nanone kubera ko izakorana n'amareta cyane, amareta zaba afite wallet leta, buri central bank izaba ifite wallet ya Pi network, kuko ni ifaranga nyine rizaba rifitwe na community n'isi na buri wariwe wese. ariyo mpamvu Pi yo igihe izaba igeze mu gihe twavuga yarangije kwiyubaka mu buryo bwagutse, niyo mpamvu ku rubuga rwayo bavuga ngo ni first cryptocurrency that is mined on smartphone. niyo digital currency ya mbere ku rubuga rwa Pi biranditse, yamayiningiye kuri telefone. ari nayo mpamvu abantu bavuga bati Pi mu by'ukuri si cryptocurrency ahubwo ni digital currency. ariko yaba digital yaba crypto byose bikoresha ikoranabuhanga rya blockchain. Ni crypto kuko yujuje ibyangombwa byo kuba iri crypto ndetse ikanuza bya byangombwa byo kuba iri digital, kubera ko izaba igenzurwa n'urwego rwa core team ndetse na Pi Foundation nk'umushinga wa Pi network w'ishoramari ndetse no kuregulatinga no kureba uburyo
payi idahungabana, ariko n'ibihugu nabyo bikaba bifitemo akaboko muri uyu mushinga bitewe n'uko izaba ikorana n'ama CBDC hirya no hino ku isi yose. Igihe rero abantu muri rusange bazaba bakoresha payi mu buryo buhagije, payi iki gihe izaba isoko rikomeye, kandi kuba izaba ikorana n'ama CBDC ndetse izamuye ama transaction ari international, akoroherezwa na Ripple XRP, ibi nanone ngo bikazatuma harushaho kwaguka cyane ibikorwa bya Pi network. Ama CBDC nayo ntahezwe akajyanirana muri uwo mujyo, ariko ibi byose ayo ma transactions akazafashwamo na XRP cyane cyane, ariko XRP igafasha mu transactions hagati y'amabanki. Twabonye ko n'amabanki nayo azaba afite ama wallet. Hari amabanki amwe n'amwe yamaze kugaragaza ko yiteguye kwakira Pi network igihe mainnet mu buryo bwagutse bwa ecosystem izaba igiye hanze. Rwose amabanki yavuze ko yiteguye. Rero ayo ma transactions hagati y'amabanki n'iki mu buryo buri international, izo ni affaire nanone za Ripple za XRP. Rero n'urwego kandi huza inzego z'abaguzi, aho ama CBDC na XRP bishobora kwinjizwa mu buzima bwa buri munsi, bityo imikoranire y'ibi bintu bitewe n'icyo buri kimwe kizaba kirimo gukemura bikazatuma noneho rya faranga mu by'ukuri rya Dijitali rigendera kuri blockchain mu by'ukuri kubona serivisi mu buryo bwihuse. Ibi byose bikazatuma ubukungu bw'isi buhinduka ndetse bukihuta ku rwego rutari rusanzwe. Ubufatanye rero bw'ibi ibintu bitatu ari byo CBDC z'ibihugu, XRP na Pi network. CBDC izatanga uburenganzira bwemewe n'amategeko n'umutekano mu gaciro, ko izaba igenzura buri kimwe cyose kijyanye n'igihugu cyacyo, politiki z'amafaranga, ikamenya bene gihugu babayeho bate, ubukungu bumeze bite, bafite ayahe mafaranga, ese ni gute yagira uruhare mu micunge n'imikoreshereze myiza. Mu gihe XRP rero izatuma agaciro k'amafaranga kiyambutsa imipaka y'amabanki n'ibihugu mu buryo bwihuse cyane, kandi n'ikiguzi cy'ayo ma transactions kikazaba gihendutse cyane. Pi network yo ni byose, kizagira uruhare mu kwinjiza rubanda, kandi byaratangiye, no gushyira mu bikorwa ibikubiye mu bukungu bwa buri munsi ndetse bw'ikiragano gishyashya cy'ubukungu ndetse n'amafaranga. Igihe rero ibyiciro bitatu byose bizameze nk'aho kimwe gikora inshingano zacyo neza, ibi bizabyara ubukungu bwa Dijitali bwiza kandi n'umutekano w'amafaranga awusesuye ku rwego rw'isi. CBDC ni nk'umutima w'ubuyobozi n'umutekano, mu gihe XRP izaba ari nk'inzira yihuse y'ubwishyu mpuzamahanga, mu gihe Pi network rero izaba ari nk'imbaraga zituruka mu baturage kandi zishishikariza ikoreshwa ryabyo mu buzima busanzwe, dore ko ubucuruzi muri rusange ku isi buzaba bwaragutse kandi bukoresha Pi biciye muri dApps zizaba zarubakiwe muri Pi ecosystem, ndetse n'izi apps za Web2 tubona, n'izi mbuga z'ama platform asanzwe abantu bahahiraho online, nazo ntabwo zizacikanwa, zigomba kujya muri Web3. kandi muri iki gikorwa cya .pi domains auction, Pi izabafasha kugira ngo bave muri Web2 baze muri Web3, nabo bagira uruhare ndetse bagerweho n'ingaruka ndetse ubukungu z'abapioneer bazaba ari benshi cyane ndetse bagira no kuri miliyari. Icyo gihe urumva ko bizaba bimeze neza mu isi y'ubukungu ndetse n'imikoranire y'izi nzego eshatu.